Kabwana Celestin Kakwandi, engineer wa the first time, uburyo wampobereye nkahita numva, oh. Uzi ukuntu mpemukiye? Ntabwo bindeba sha. Uzi ukuntu mpemukiye koko? Wabiciwe wagakobwa we, gute utwara Itonde. umuntu? Itonde, madamu. Umuntu w'umugabo apfukamira umugore? Njye ntabwo napfukamira umukobwa ngo namusaba urukundo. Kabwana akomeje kuvuga ngo bamuhemukiye, natubwire baguhemukiye gute? Ehe, ngwino hano, ngwino hano, ngwino, ngwino hano, ntiwirukanke. Ubu ndazira iki koko? Muramu, ndazira iki? Ndazira iki mu bintu? Eh? Kabisa, aha hantu ho nanjye ndiyemeye. Ariko kanze kanze, oya, naka niko nta kuntu ngiye mbyumva. Uyu mushinga ngomba ku ngo iki, umwana w'umunyarwanda, njyewe bwirirwa icyumweru mburara ukundi kwezi. Kandi ejo bundi bakatubwira ngo ni ukwihangira imirimo. Uyu rero nanjye ndawuhanze, ahubwo ndawushakira n'abaterankunga. Ya. Nta kuntu ngiye ngomba kubura ibi, ukuntu mbaho imibereho aha, mbona abantu baza babunza ibinuza byaba baneye abanyaye. Uyu munsi ndarebana n'abanyara. Noneho birabujijwe kunyara hano. Ako kanavugitse neza, birabujijwe kunyara hano, nyigufata uhita ucora. Ndamanika hehe? Ariko buriya ra manike hano se? Oya, hano haba bahabona neza. Ngomba kumanika ahantu hebereye ijisho, ku buryo umuntu aza ahita anyara mpita amufata ahita acora. Nta mpamvu yo kuvuga ngo sha aho. Ariko saha naba ndi kubafata neza ra. Uko se byagaragarara? Oya, oya, aha ho biragaragara ko basanzwe banahanyara. Birabujijwe kunyara hano. Aha ikigaragara cyo nshobora kuza kuhabonera abakiriya. Hano ho basanzwe bahanyara sha, baragaze. Ariko ikigaragara cyo ino karitsiye ishobora kuba ba bantu bajya bagira basaba imisoro batagera hano. Ubu rero ni ngewe waje mwenyewe. Uhanyara mpita ngufata, usoma uhita ucora. Ni gutyo deal imeze. Nta kuntu nanjye kuza umbwira ngo abantu ubuse barabe b'abanyamwanda ko baza bagatwara imyanda, ntabwo tubishyura. Kanswe ngewe uje kuza kwihangira umurimo, rwiyemezamirimo wo kwishyuza abantu banyara ahantu bibujije. Ahubwo ndabafata kunyara hano. Ariko hano birasaturutse, hano ruguru yaba bireba neza. Biraza hano, ni ukuvuga ngo aturuka hariya cyangwa hariya cyangwa hariya. Kanange nshaka ahantu nitsimba, njye nditsimba hano, ndabizi. Ubwo ngubwo ikigaragara cy'umuntu unyara aturuka hariya cyangwa hano, kanitsimba aha ngaha. Niko se wa mugabo. Salama bro. Salama bro. Ubwo rero uranyaye, urishimye, urarangije. Si iki gitangaje umuntu yakubwe ntiyisobanura hariya. Iki ngiki gitanga soma hariya handitse ngo iki? None ariko reka ngenge nibaze. Ubu ngubu iyo mutazi gusoma nimba mutaranize ntago mwabwira umuntu akabasomerara. Uraje uranyaye, urihagaritse, ukora iki hejuru hariya handitse ngo iki? Soma. Ariko ubundi nkubaze wakagabo. Hariya ko ari ku gikuta hakaba ari mu byatsi hano nakumira. Ku kihe gikuta? Aha ntago ari ku rupangu rwanjye. Uyu nguyu ntago ari umurima wanjye. Iyi ntago ari isambu yanjye. Ubu se ibihingwa byose nahinze ntago byumye hejuru y'izi nkari zawe. Siko numva ufite ubugambo bwinshi bwa. Nuza umbwira ngo ubugambo di ndakwiyamye biba byaraduhe. Harandi kiriya ni igikuta, urusuru gabana urusuru bibi. Uyu ni umurima wa mugabo. Nta mikino ngiye ugomba kugirana nawe. Ntidushwane, ntidupfe ubusa. Aha hantu nyaye ugomba harahanditse ngo birabujijwe gukora iki? Kore wande. Ariko nkurekura ibiki? Kore wandekuye tuvugane. Ubundi urifuza iki se? Uragira ngo bigende bite? Kuntu ibintu bimeze hano ngaha. Kuhanyara ni amande ugomba kunyishyura. Gira vuba rero ibwiriza. Kandi ntunkoroge. Ngukoroga se wowe uri isukari nshyira mu cyayi. Ukoroga isukari nshyira mu cyayi. Shyira ahashaje ureke imikino. Ikintu nshaka ni kimwe. Yishyura amafaranga yuko unyariye ku rusambu. Nta kindi kandi si Imana ibyo ntabwo nari nabipanze, ntabwo byari muri gahunda. Ngiye nkubiwe hano ndabikemura. Agahuru kuva na kera urakegamira, nta mugabo utegamira agahuru. Njyewe wawaza aho urajya he? Urajya hehe? Garuka hano. Kandi wakagawe turaserera. None se uvuga ngo iki turaserera? Ibi ngibi ntabwo ari itangazo. Itangazo se kuri riri ku gikuta ngiye hariyo. None se iki gikuta si gifatanye? Birabujijwe kunyara hano kandi niho unyaye. Ubusizi inkari zawe nzifate nzipime bibiri kumwe urebe ko atari izawe. Okay, ngaho yora nushaka. Izi nkari ni izawe. N'ikimenyimenyi dore umwenda no gusa. Ubuse ntabwo zisa nk'uno mupira wawe. Ariko ntukanzanire imikino. Ubuse lisani wayifunze. Njye nta kuntu waza umbwira ngo ibiki. Ugomba kumpereza. Nakuncika uranyishyura wa mugabo we, uranyishyura. Imibare si igenda do. Sina aho ngaho utangiye kuvuga neza narahamagara 114 cyangwa 100. Ibyo sha ntumbwira imibare myinshi njye ntabwo na dore nagira ahantu ngiye singuriya. Ntabwo mwacika. Utamfasha ariko utanansuzugura. Ndiruka. Umva se nawe wa mugabo we, ntababwiye ngo uyu munsi nabitumye. Ngwino hano. Twitumye se twe turamabye. Ntidushwane. Urinda uza kunyarira mu murima nkande wowe? Petit frère. Na bya petit frère we, njyewe nitwa Watson niko. Iri ntabwo ari itangazo. Iri ngiri ntabwo ari itangazo. Ngo matangazo icyo wamubwiye. Iri ngiri ntabwo ari itangazo. Soma hariya. Soma. Sorry ntabwo nzi gusoma. Birabujijwe kunyara hano. Ariko njye nyaye aha ngaha ntabwo nyaye aho ngaho. Hehe, iri ngiri nyaye hano nyine. Hehe, ubu se nyaye ku rupangu. Kabwira mu murima hano. Kabwira wawe ndabona unakuze. Ariko muri mu biki? Ubu se hano ntabwo humye hejuru y'inkari zanyu. Ari urupangu ari naha ngaha aho nyaye ni hehe? Aho unyaye hano imbere y'urupangu rwanjye kandi rino sambu ni iyanjye. Aba bantu bose barabizi. Ni mushyire hano. Ibyo kumbwira ngo ufite ubwanwa ngo bungana gutyo muranyishyura. Kubera we bwaromye. Nta n'isoni. Ntabwo mva nkubwire. Wowe ugira n'Imana. Uzi iyo nanyaye ahantu ngewe ibituzi birapfa n'isikabere zigapfa. Hanyuma urimo uranyishyuza ahubwo n'igihe wakagombye kukwishyura. Ibyo bintu bihuriye he n'ibyo ndi kubabwira? Ibyo nateye hano byarumye. Biroroshye. Petit biroroshye pe cyane. Uyu mugabo azanye umushinga. Hindura reka gucuruza abanyara. Ucuruza insyabire, ucuruza ibihefu, ibyoga amazi. Muranyishyura. Jewe nari nabipanze ko ntidupfe ubusa mwitonde mutambona gutya we ubu ngubu mundebe uku nguku narakaye nta mikino ufitanye namwe mpamagare ubu dupfa inkari zanjye koko. Yego umugore wanjye yaramutse aciye aha ngaha cyangwa abana banjye bagasanga ndi mu gupfa nawe inkari. Yego urashaka iki? Siyo yayo, siyo yayo. Amafaranga inote y'5000, amafaranga inote y'1000. Agenda ateye kuguhonga iki? Wowe ntabwo wanyaye litiro 1.5, wowe ntabwo wanyaye litiro 2, nazibaze. Urumva simfobeje akazi kawe, simfobeje n'isambu yawe. Yego senyise ndaziguha. Senyise wowe urazima. Wowe ni inote y'1000. Gira vuba kandi nkubwire ntanakugoye. Mu mafaranga mfite mu mishinga yanjye uyu munsi ntiwari urimo. Reka nkubwize ukuri Ubifate rero, mu nanjye mutwe. nari nabipanze ko mugomba kungaburira, nta mikino mugomba kunzanira we. Tukakugabura mu nkari zacu. Zanyu nyine se ntabwo mwazinyaye mu murima wanjye? Ikindi kandi nanjye ndi urubyiruko, ngomba kurya naha. Uretse kwanza mbere yo guhamagara mbanze na Uretse njye nakubwiye ngo amafaranga ndayaguha, wihamagara rwose ubundi winteza rubanda. Igipimo ufatira ku kihe gipimo fatizo kugira ngo uduce amafaranga? Ariko se murinda muvuga gutyo, izi nkari zose aha, uyu muvu utembye hano, aha hose ntabwo zatembye? Se uko izuba ryabaye ryinshi ntizumye? Ubu se uyu mugabo katarimo aravuga ari nawe unyaye duke? Ndabyemera rwose, nanyaye. Ari nawe unyaye duke. Okay, Ndabyemera noneho nanjye. sibyo, niba upimira mu maritiro cyangwa mu burebure Njye bwo amafaranga gutemba, Yego rata. Njye amafaranga ndayaguha. ngaho kora Urayampa. mesure, fata ibipimo by'izanjye. Uri kumeze. Azi izo yanyazi n'izo Jewe nta kintu Wishyura. mugomba Njye amafaranga kumbwira. ndayaguha. Abantu na mukanya barahagera, na mukanya barahagera. Dore Nyine dore n'abantu nawe batangiye uduteza kuza. abantu. Si byo se? Wambabariye. Sinabivugaga ngo baraza, baraza. Gusa ubundi Njyewe munyishyure yapimye umurima ibipimo. wanjye. Umurima wande? Umurima wanjye aba bagabo ba Umurima wanjye wawe se? Aka kanono ntago ari akumiro. Umurima wanjye. Mujya hehe se? Mujya he? Mwe ntago mugomba kugenda umurima wanjye Umurima wande wanjye wakagowe niwe bambwiye. Iki se wowe se nawe urashaka kunyara? Nawe nimba ushaka Muze kunyara. ko muri batatu ntabwo mucika iyi mirizo yanyu. Umugore we- Muze kunyara mu murima wanjye nta soni. Umugore wawe usarira ureba Abagore aho usarira. bakubita. Akagora mu maguru, akagora mu matako. Yagura amatagurama Umva, ntawakuzi. Imirizo yanyu ihengamye ajyana utuntu tw'imiserebanya. None se Ah, uzanye soni mukaza uzanye kunyara uzanye mu icyawe ngo kiyigorore, kiyishyire ku murongo igororoke, Urinda ubwo kikwega. uvuga ngo ni utunuze tw'imiserebanya. Ntabwo mucika. Wigeze uyipima? Dore uko Si byo tureba. sera, si byo mba mvuga. Wigeze uyipima? Ureba iyi Wowe minsi noneho. bigize. Iki se? Ubundi se uyateye yaturutse? Wowe umurima wanjye Banza- wawugizemo bizinesi. Ubundi Ubundi ufitemo umurima Ubundi nyiri reka rero ibintu, tubwire, urumva nyine muri ufitemo kure nyiri tubwire. ibintu. Twebwe ukuntu bimeze rero, Bafana urumva Iki se? ubu yatubwiye ko umurima ari uwe. Twe tumaze kunyara hano. Kuva ryarabora. Nyine ba witonze. None nawe ngo ni uwawe. Njye namuhaye 5000, urumva, ahubwo agomba kungaruza bine Njye 500. namuhaye n'igihumbi cyanjye, ngomba kungarurira se. Aba ba Yaravuga.